Binyereke mu igazeti ya leta, nyereka mu igazeti ya leta bamwisha, nyereka mu igazeti ya leta. Uretse ko nanjye uyu mwaka ndimikwa nasukwaho amavuta da. Imana ahubwo yagusuke rwose. Imana yarabikoze ahubwo agaragara, asigaye agaragara. Oya kwimikwa, njyewe ndi umuvugabutumwa international, isi yose ni yanjye. Erega reka mbaze, njyewe mbwiriza Tanzania, mbwiriza Uganda, mbwiriza Kenya, mbwiriza mu Burundi, mbwiriza Amerika, muri make yose. Ubwo rero niba mu Rwanda nemerewe kwimikwa, niba mu Rwanda nemerewe kwimikwa, muri Amerika nemerewe kwimikwa, mu Burundi nemerewe kwimikwa, muri Kongo nemerewe kwimikwa, muri Tanzania nemerewe kwimikwa, ariko urabizi no mu Buganda. Ariko urabizi none Matayo 28 uri umuvugabutumwa w'igihugu, mugere mu mahanga, uri umuvugabutumwa, uri pasiteri w'igihugu, uri pasiteri w'igihugu. Ngaho babazwa nuko zafunzwe none. Mbere yuko pasiteri ntega amatwi, mbere yuko njya ahubwo bazana ituro agasengerwa, uri kumva, mbere yuko njya kumushuma agasengerwa, nabanje kumuvugabutumwa ngenda hirya no hino mu bihugu bitandukanye mbwiriza ubutumwa bwiza, abantu bakenda bagakizwa. None baza kunturanyamo baravuga ngo reka none bame itorero aho banje. Ariko sindi umushumba. Pasiteri Birashira ndamufashe, umva impamvu umufashe. Baguhaye tezevu kubera iki? Baguhaye ubushumba witwagarika umuhamagaro w'Imana. Ntabwo nawureka gusika ahubwo wewe haguruka wewe. Ariko mbere yuko mbe nagendaga gutyo, bamaye bamaze kunyimika ntabwo itorero ari ibintu biba bitandukanye. Rero waza uvuga ngo kuyobora itorero burya igihe gikatukaho byo noneho hari abantu uko ariko baguhaye ahantu utagomba, noneho niba ushaka pastor baguhaye ahantu utagomba kubereka aho ntandukaniye namwe, niba ushaka kubyemera uzibeshye ujye mu Burundi kubwiriza atabwiye pasiteri rero. Ibyo nabyo. Ariko njyewe haleluya tobe ewa akira amavuta sha. Ubwo muri make njyewe ndi umumisiyoneri evangeliste, ariko pasiteri afite ikiziriko, afite ikiziriko. Dore n'icyo uracyambaye do. Nibyo ibyo nabyemeje 100%, kuko mfite ndabyemera, kuko ndabyemera. Tugaruke se, ntabwo tumuburanya twebwe, turabyemera kuko dufite amategeko atugenga, sibyo? Twe turayobora, ariko nta idini turayobora, kuko niba mfite ko batanze kondisiyo hajya umuvugabutumwa bamuhaye izindi mu mabwiriza yatanzwe, ni iki babujije umuvugabutumwa? Ntacyo, njye numvise pasiteri bavuze umuvugabutumwa amabwiriza ntabwo ndayasoma neza, ariko umuvugabutumwa bamubujije ikintu bamubujije ni ukwihesha indonke. Kwihesha indonke ikintu cy'undi nta kindi nzapfa. Ahubwo agenda atanga mu kanya nimero ya mobile money uyu nguyu ngeze ko ndevane ikintu ko wanzanzana mu rusengero uretse ubundi cyangwa ko urabona nomero ya bayisubize bakanda barishyireho bigize bayisubize. Oya ntibakanda akanyenyeri, reka wowe ni umugisha, ntabwo twatuma oya ntabwo twatuma ituro risubiranye. Erega bagomba gutura, ugomba gutanga icya 10, ibyo birazwi. None se ubutumwa ntabwo buragurishyurwa? Ibyo birazwi. Noneho ibyo birazwi. Reka tujye ku kintu mwese nyobora ikiganiro. Hari ijambo ryavuzwe ngo abantu bagiye gushinga idini ngo bagomba kugira abantu 1000 basinyisha. Iki mu cyumvute 1000 ni menshi. Ariko se ni pastor itorero ryawe rifite 1000. Ntabwo bafite paruwasi yawe ifite 1000. Reka nani oya paruwasi none bavuze paruwasi cyangwa oya banza wumve. None akarere basinyisha batakuba bavuze ngo urusengero nimba ufite insengero 10 sibyo mu wenda mu kagari, ni ukuvuga ngo ugomba gusinyisha abantu 1000 sibyo? Mbwira ukuntu mu kagari urusengero rufite abantu 1000. Urusengero rumwe se bavuze rumwe. Telefone yawe ifite abantu bangahe? Mfite se barenga 1000 ariko. Hajya pastor kugira ubone abantu 1000 kuri YouTube channel ya Birashira TV byagutwegeye kingana iki? Byarangoye. Oya kubyemera byarangoye cyane. None uzabona abantu 1000 warababuze kuri telefone kandi wabwirije isi yose, kandi ntarangamuntu basabye. Ari ukukanda kuri nduza kuri YouTube ntarangamuntu basabye. Ahubwo ariko none bahangirije TV bakande subscribe. Bivuze ngo biradukomeranye. Ariko reka mbabwire dore ikintu mutazi. Ikibazo mfite nari kugira. Dore ikintu mutazi pastor. Dore ikintu nasesenguyemo. Izi rangamuntu bavuze ari amajwi 1000. Ntabwo ari abantu bahurirwa mu kandi karere. None ni akarere urusengero. None si irangamuntu. Baze kuzandika irangamuntu ikaba iri akarere umuntu yavukiyeho. Mutandukanye. Ni ukuvuga ngo abantu mwebwe ndumva sinzi ukuntu muri kubitwara. Bavuze ngo abantu 1000 yewe pasiteri mu karere, yewe pasiteri ntabwo ari akarere kose. Mu bitandukanye ntabwo ari akarere kose. Ni ukuvuga ngo njyewe akarere nimba itorero ADEPR urugero cyangwa abameto cyangwa abatisita cyangwa irindi torero iryo ari ryo ryose rigiye gushinga ishami, ugomba kwerekana imikono 1000. Ishami ni 100. Binyereke mu gazeti ya leta. Nyereka mu igazeti ya leta. Nyereka mu igazeti ya leta. Twebwe turi kuvuga amabwiriza, sibyo? Turavuga amabwiriza. Menya itegeko rya nyuma. Mu igazeti ya leta ntabwo harimo 100. Mbere yari 100. Igazeti yarangiye. Mbere yari 100. Yari 100. None ni 1000. Ariko ubu ngubu ni 1000. Bivuze iki rero? Ntabwo uzafata abantu bari mu murenge wenda wa Mahama wenda cyangwa umurenge runaka cyangwa umurenge uyu n'uyu, uzagira gute? Uzafata abantu muri kumwe kuri tere, kuri rwa rusengero bawe, ubandikisha nomero y'indangamuntu, ubashyiraho nomero ya telefone, bivuze ko bazakora evaluation, bafate za nomero za telefoni banayihamagara, barebe ko ari bareba bavuga ati ariko nibyo nabyo ahantu bateka imitwe nyine, hanyuma bakazana abantu bagasinya bakazana muzidahari nyine habagamo abacanshuro. Hari ijambo dukunda kurenga abacanshuro, abashumba kambabaza. Iyo murebye nk'abashumba mu nyurabwenge zanyu ntabwo mwize benshi, ariko Imana yarabigishije cyane. Hari ubuzima mwanyuzemo cyane abashumba, kuko ngewe nubwo mubwira gutyo ayo nize ni menshi. Ndabizi wize benshi bose. Noneho reka mbabaze, aba bantu 1000 ugiye gusinyisha, tuvugishije ukuri, namwe nimuvugishe ukuri kuko zone mukoramo ndayizi, mukora muri zone ya Kirehe. We nanjye ndi umunyakigali kuko niho nabaye, naje nakujyanze mpinga insengero nizifungurwa n'ubundi nzasubira mu bwatsi bwanjye. Ubundi hano kugira ngo mpinge inzara itanyicira itanyica, kubera ko abantu b'i Kigali bavuga butumwa ntabwo kurya ni hatari, ibintu nitaje kwishyura inzu ni hatari. Nge rero uko nyifitiye aho naje mu cyaro kugira ngo mpinge, ariko sinaje kuhaguma, naje kugira ngo mbe nkora nibesheho, ariko ni ukugira bimfashe binsunikire iminsi. None niba hano mu zone yanyu mutabasha kubona imikono 1000, icyo kiragoye kuko nta rusengero rufite 1000 wabona hano mu izi zone zo mu cyaro. Icyo ni icya mbere. Ese iki cya kabiri cy'aya maturo agomba kuzajya mu karere no muri RGB kumenyeshwa, ni uruhe rusengero hano hafi byibuze turi 100,000 mu karere ka Kirehe? None se azajyayo abatuye 100,000 gusa? Niwe uzajyana 500 ku karere. Itike ijya ku karere zingana iki? Naho nzajya. Itike ijya ku karere ingana iki? Irengeje ya 500. Iri hejuru ya 500. Ndi mu kiganiro. Iri hejuru ya 500. Ni ukuvuga ngo erega iri hejuru ya 500. Kuva hano nge nagiye ku karere, kuva hano na moto ni 3. Ubwo ni 5 muri make ni 6. Ni 6. Ariko ubundi baba Kristo banyu ngende basura. Ndabasura, nigeze kujya gusura urusengero rumwe hariya hantu, sindivuga izina. Ngiyeyo batura amafaranga barayabara, nsanga ni 10,000 batuye mu cyumweru, unako mu kwezi, y'amaturo y'ukwezi, nsanga ni 10,000 ngo batuye mu kwezi. 10,000 za leta ngiterero byatuye 10,000 bivemo, bazata bagufunga. Urumva byava. Ariko ubundi bazabona ari nyine ni hazo audit se kuza kureba. Ese nuko bazaguhagarika kuko ntabwo bazafata esanse yabo ngo bayishyire mu modoka nawe mutura atageze muri esanse. Bazaze batura. Kandi none ikindi cya kabiri, urusengero rwawe uyobora hariya rwa rundi, hari abandi 100 barimo. Harimo 100 bafite batura 10,000 ntabyo babona. None se ubwo urumva urimo ubwo ku rutonde yavuyemo. Amabwiriza akamubwira njyewe nta kibazo kimwe mfite, kuko umurimo nakoraga njyewe wari uvuga butumwa n'ubundi nk'umuntu wahawe abantu. Ariko baragana ahangaha ngize amahirwe yo guhana abashumba. Amakuru ndi kumva wabaye muri meto ajya ni muri byatoro wahozemo muri EPR, nawe uri umutisita. Amakuru ndi kumva ngo seka EPR na metodiste, oya seka EPR n'ababatisita ngo rigiye kuba idini rimwe, nibyo? Ayo makuru ntabwo amakuru arasohoka, ntabwo ari byo. Ubwo ntabwo arasohoka, ntabwo ari byo, ntabwo ari byo.